Murakaza neza mu rubanza. Vuga amazina yawe, urubanza rutangire. Mtoto wa Mungu, the Konyine boy, talk of the city, king of YouTube, the most wanted. I'm in the house right now. Ayo ntago ari amazina. Kuri ayo mazina yanjye muza kandi nongeyeho. Mbabadahul, ayo wahul, ayo paful, meda wahul, satisfaction ale wantai, meya de teacher, meya de man, meya de chantama from East Africa, speranza hul, iago hul. Chuteka, uri kurondogora cyane. Nakubajije amazina yawe. Kuri Facebook Gakumba Patrick, cyangwa se kuri Instagram yanjye Patrick Gakumba, Deron, that's me, super manager. Gakumba, uru rubanza tugiye gutangira, urasabwa kwitwara neza. Nugerageza guteza akavuyo, ndaguhana bikomeye. Ndatangiye kuko naje nize strategy. Ese urabizi ko ushobora kujya mu muriro? Bibaho se? Bibaho? Muziyenzira se? Mu buye buryo se? Hehe se? Bazabicisha kuri YouTube se? Bazabicisha kuri Instagram se? Bazabicisha mu muziki se? Bazabicisha muri entertainment se? Barabashuka. Mu bigaragara uru rubanza rugize imikino cyane. Ubwo wishingikirije iki? Ndi intare mu mujyi, ndi inzovu mu ishyamba, ndi imvubu mu mazi. Oya, uri umuntu nk'abandi. Ibyo ngibyo uvuze ntago mbyemera. Ubihakana ni imbwa, naho ubundi ibintu biragaragara. Na shetani yapingaga Imana kandi azi ko Imana ari yo yamuremye, ari nayo yamuhaye ubushobozi bwo kuyobora abamarayika kandi akayipinga. None se ntiyayipinze akayigomeka? Ceceka wa mupfapfa we, uri umugabo nyabacyo utinyuka gutukana. Gakumba Patrick ni umugabo, kandi umugabo ufite ibikorwa bya kigabo, kandi uzasoza. Ngewe ndabona nta mugabo ukurimo. Mbere y'uko urubanza rutangira, banza uce bugufi usaba imbabazi. Uriya muntu usaba imbabazi ni umuntu muri kuri nivi imwe. Rekeraho kwinangira umutima. Uru rubanza nurutsinda, uratuzwa muri paradizo. Amagambo atagira ibikorwa, na Bibiliya iravuga ngo amagambo atagira ibikorwa, maneno bira matendo, ni bure. Amagambo atagira ibikorwa ni ubusa. Ariko nukomeza kwitwara nk'uko nguko uri kwitwara, urajya mu muriro utazima. Icyo nshaka kukubwira ni ikintu kimwe. Ibikorwa by'umuntu nibyo bivugira umuntu. Ndabeshya? Niba ari byo ushaka, reka mbikwereke. Aha ngaho uhagaze ni muri paradizo. Hahinzemo ibinyomoro, amapera, pome, imyembe. Harimo imbuto z'amoko yose. Nutsinda urubanza, uraba ufite uburenganzira bwo kurya urubuto rwose ushaka muri ubu busitani. Ariko nutsindwa urubanza, ninde ukubwiye ngo uce icyo kinyomoro? Twabanjije guhinga, nyuma turabiba, ubu turimo turasarura. Rero iyo usarura, ubanza gusarura bimwe ukazaza no gusarura ibindi. Ukoze icyaha gikomeye cyane. Nta burenganzira wari ufite wo guca urubuto na rumwe. Umurengo wica n'inzara. Kurengwa. Kubera ko jyewe navutse mu nzara. Nkurikije ibyo umaze gukora byose, ndabona udakwiye ijuru. Icyo si ikibazo cyawe. Ubwo ni uburwayi. Rwanda si wa dokita. Ubwo ni uburwayi, kandi uburwayi nta muntu ubwitera. Indwara iravurwa. Reba dokita kuvure. Uko ndi Imana niyibizi. Ariko wa mugabo we, wasanga ufite ikibazo mu mutwe. Badman ntago nonaha naba ngeze aha ngaha. Uyu mutwe utari muzima. Wabyumvishije? Uyu mutwe utari muzima sinakabaye ngeze. Reba ibumoso bwawe. Hey! Aye mise ni bami. Uriya muriro ujyamo abanyabyaha. Urubanza nurutsindwa, naza kukoherezayo. Ntabwo wacura umugambi mubi wo kurimbura abantu ngo Imana igushyigikire. Ibyo washakaga kubona urabibonye. Dusubire mu rubanza. Mbere y'uko urubanza rutangira, banza uce bugufi, usabe imbabazi.
kugira noke mbabarira ndanabasaba imbabazi wenda rimwe n'imwe tuba twaragiye dukosa nta muntu udakosa kimwe no kurengera urubanza ruratangiye nta kibazo mfitanye n'umuntu ndashaka kubana neza n'abantu numva ntago nigeze impemuka sinigeze impemukira abantu twabanye sinigeze impemukira itangaza makuru ku itanguranwa n'indo bikubajije icyaha cya mbere ushinjwa ni ugukunda amafaranga cyane ariko amafaranga nshatse mu buryo bwiza nanjye ndabizi ko ndi igisambo cy'amafaranga nkunda amafaranga ariko nkunda amafaranga menshi amacyo simba nyashaka icyo kiraguhamye noneho icyo nshaka kukubwira ni ikintu kimwe ceceka ntacyo nakubajije ukiri mu isi wasengeraga muri edini ajye nsengera mu madini yose ngende nsengera mu idini bita redemption gucungurwa mu mutima ariko idini ntirizadutwara mu ijuru tuzatwarwa mu ijuru n'ibikorwa n'umutima muzima nibyo ariko n'ibikorwa ntabyo ufite ireganda kora samagambo izina ryanjye ryampaye ijambo mu mupira umuziki n'imiti ntabwo nago nagusabye kundirimbira waretse ngarangiza iki kiganiro nkigendera uracyari kubyitiranya iki si ikiganiro ni urubanza kandi nirurangira urajya mu ijuru cyangwa ikuzimu Barack Obama yaravuze ngo we cannot live without challenges ikindi cyawe ushinjwa ni ugushaka kwiyahura sinigeze mvuga ngo nziyahura navuze nti jyewe nzasimbuka jye nigeze mvuga ngo nziyahura rekeraho kubeshya ujye ntabwo njya mbeshya ariko ujye umenya ko ninkubwira ibintu nyaka ari ibintu biba biririre none uku ni ukuri nyabacyo uri kuvuga ngiye kuguhana nzasimbuka ariko nzabanza nshaka abanyamasengesho bakuru bansengere iryo jambo nusanga atari ko narivuze jyewe super manager aka kanya mbihanirwe mu bigaragara wari uri gusezera ku isi urabihakana ushingiye kuki mu cyongereza baravuga ngo the beginning justifies the end intangiriro igaragaza iherezo wowe rero wari wabitangiye iki nacyo kiraguhamye it is not one ntabwo ari rimwe it is not two it is more than thrice mu bigaragara ntabwo ushaka guca bugufi mbere y'uko mfata umwanzuro wa nyuma sobanura niki cyaguteye gukora ibyaha byose wakoze imana iravuga ngo nubura ubwenge ni mu buru ubwenge nzabata ubwenge nshingiye ku bimenyetso bimaze kugaragara ntabwo ukwiye ijuru nibagukingurire hey! What fuck man nigga?